urubyiruko yari umusaza ugira ubuntu umusaza ufasha abantu yari umusaza wakoraga ibikorwa byinshi byiza uvuze izina Blaza byumvikane neza amatwi ya benshi umugabo ufite amateka magari kandi yivugira Mbarushimana Ibrahimu wamenyekanye nka Blaza mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu tariki 9 ugushyinga umwaka 2022 nibwo humvikanye inkuru y'incamugongo ko Ibrahimu yitabye Imana abaturage bahagaragara bimwe mu bikorwa bya nyakwigendera bavuga ko ibikorwa yakoze ku isi hari benshi babyungukiyemo kwiteza imbere ze Blaza ngewe tuziranye Hashiye imyaka myinshi cyane kuko azano mu Muhima nanjye narindi umwana ariko muzehe yitabye Imana kuri uyu munsi kandi muzehe ni byinshi cyane twamwibukiramo ko yari umusaza ugira ubuntu umusaza ufasha abantu yari umusaza wakoraga ibikorwa byinshi byiza rero turuno musa akaba yatabarutse umusaza nyine yarafite urugo runini yarafite abantu yafashaga imyaka myinshi kuko naririwe muri urugo hari n'abandi kandi yagiye afasha ngo umusaza wari ufite Imana wari uzi ko umuntu nyine ari ikiremwa Imana yaremye kandi agomba kukigirira neza amaze nk'igihe cy'amezi nk'abiri arwaye ko yajyaga kwa muganga bakamusezerera akagaruka gutyo gutyo nyine ari mu kigero nyine cy'imyaka hagati muri 70 na nka 75 n'itatu gutyo urabyumva nkatwe twebwe kuko twe tumaze igihe nyine tunamurwaje nagari ibintu byadutunguye ariko twabonaga ari mu myaka ikuze yararwaye nyine amaze iminsi arwaye babibonaga ko n'ibihe bitameze neza yamaze nk'igihe cy'amezi nk'abiri arwaye ko yajyaga kwa muganga bakamusezerera akagaruka gutyo gutyo nyine avuka i Nyamirambo ntabwo byo mbizi gusa avuka i Nyamirambo kandi hano ahabaye imyaka myinshi umuntu uzwi cyane hano uko yari amaze numva nko kuva muri 80 muri za 80 gutyo urumva rero n'umusaza wacu twari tumaranye igihe kandi twakundaga Mbarushimana Ibrahim 72 ndumva yari afite uburwayi bwa diyabete bumaze iminsi ariko nyine ejo bundi yararwaraga akava kwa muganga akarwara akava kwa muganga ejo nibwo yasubiye kwa muganga muri rejanse uyu munsi arapfa afite abana afite umuryango w'abana batandatu kuru n'abakazana umukazana n'umwe ubu bwato bwaratuyambye cyane nicyo gikorwa cya mbere twabonye cyiza kuko buno bwato ureba hano mu muhanda kujya kwikontorora ugigiri biratuvuna kandi ni n'amafaranga menshi ariko iyo ufashe ibiceri bibiri bya 200 kambo kugera hariya biragufasha neza cyane kandi ugererayo ku gihe ako kanya ubu kano kanya tuvugana bugiye gutsimbura bugende bwongere bugarura abandi icyo nagucya ariko turamushimira igikorwa yakoze yarebye kure byamushimira rero nuko yadufashije gukora transiporo mu buryo butandukanye ubwato twara n'imizigo itandukanye abantu n'ibintu kandi tugashimira intambwe yateye dusaba n'abasigaye kuyisigasira kandi ibikorwa yakoze biragaragara aho agiye ntabwo ari habi Imana imwakire kandi n'abasigaye basigare mu mahoro akenshi na kenshi bamwe bajyaga binjirira hari hakurya n'amaguru ariko mu bihe by'imvura icyo dushimira uyu musaza ni uko adufashije muri mu bihe by'imvura tukabona uburyo twambuka bitatugoye urabona ubwato bwe burasakaye nta kibazo dufite ubu tugiye no kwambuka nta kibazo turamushimira rwose nubwo yatabarutse Imana imuhire ubukuru idashira
muzehe wenda buri akire kabaye akiriho muzehe brother buryo umuntu yanamukora no muntu ki wenda nkamwe nkabagabo mwamukora muntu ki kuko nta nubwo ari gufasha abadamu gusa cyangwa gushyiraho inzira ifasha abantu gusa hara kandi kantu keza cyane yakoze nkatwe bababyeyi inshuro nyinshi wenda barubanda rugufite udafite ubushobozi bwinshi bwo gufatira abana bacu nk'amabisa bageza ku mashuri kandi batiga mu midugudu batuyemo yarabara baba mu muhima biga ku gisozi yabara baba ku gisozi biga mu muhima cyangwa nahandi iyi nzira cyangwa ubu bwato abana b'abanyeshuri bagenda kubona nta gusigara nta kwinuba nta bashobora no guhagarara babonye umunyeshuri aturutse ruguririye kandi mwihutaga kugira ngo umunyeshuri abari uwa mbere ugeraho agiye kugera kuko ari bo Rwanda rw'ejo urumva icyo kintu ni cyiza ashobora no gupakira abanyeshuri ijana nta n'igiceri cy'icumi bari bumuhe ariko arabyihanganira akavuga ati abana biga abo babyeyi nkatwe duhiga umunsi ku wundi urumva nk'uko bareba papa bavuze kuzenguruka n'ikibazo abazindutse biradufasha kuza kugaruka waba ufite amafaranga waba utayafite baragufasha ugakora ibyo ugomba gukora abasaza n'abakecuru hano ntago bajya bishyura bambukira ubuntu kandi umubyeyi ni wa wundi udashobora no kuburara wabimubwiye urumva rero afite byinshi byo gushimirwa ngewe nkanje rero kuko wenda nta bushobozi nagira bwo kugira ikindi mufasha cyangwa mfasha umuryango we wasigaye wenda namusabira leta ibifite mu nshingano zayo kugira ngo bamufashe ahantu wenda bamwagurire n'ibikorwa cyangwa se bamuha uburenganzira busesuye yes urumva ego ni ukuvuga ngo njye namusabira ubufasha bwo guha abo asize umuryango kwagura iki gikorwa cyangwa se kugikomeza mu buryo babifitiye uburenganzira kuko bidufasha twese ntabwo ari bo bifasha bonyine kandi ikindi nabasaba nabo nk'umuryango we basigaye umubyeyi we yagiye kwihangana no gukomera no gushyira hamwe ndetse no gukomeza kubana natwe nk'uko byari bisanzwe ashobora no gupakira abanyeshuri ijana nta n'igiceri cy'icumi bari bumuhe ariko arabyihanganira akavuga ati abana biga ngicyo nzi ku musaza brother namubara nk'inzu y'ibitabo aratekereza azi kureba kure gufonda ikintu nk'iki ngiki ni bake babigeraho babasha kugira ubwenge nk'ubu ni shortcut yaduhaye shortcut aha kuva hano kushyika hariya nta minota itanu bisaba ikindi kandi yorohereje abantu bikomeye cyane yatanze akazi ku buryo ngewe ndi mubo yagahaye ubu mfite akazi mfite akazi pe yari umuntu mbese utabasha kugereranya arafasha agerageza gufasha mbese ku kigero yari ariho icyo mushimira havuyeho imana n'umwana wayo wa kabiri niwe kuko wamenyera ubuzima bwa buri munsi nubwo nanjye muha imbaraga ariko ampa akazi yampaga akazi bakomeza basaba abo umuryango wa nyakwigendera ko nabo batera ikirenge mu cyi basigasira ibikorwa bye kandi abo mu muryango we kandi n'abareberera buno bwato wa buraza n'abana b'ubu bwato bakomeze ibikorwa uko babikoreraga batacogora ariko nabwo bihangana umuryango no kwihangana muri rusange iyi si yacu niko iteye icyo nabasaba bakomereze ku byo yakoze kandi banarenzeho uwo musaza bayi fondasiyo bakomeze bakore kandi ntibazatesuke ku byo yadukoreye ibyiza yakoze nibyo bigiye kumuherekeza gusa n'abavandimwe n'inshuti n'abo yagiye afasha n'abari bamuzi twese turi hano nyine ku kiriyo
amaze nk'igihe cy'amezi nk'abiri arwaye ko yajya kwa muganga bakamusezerera akagaruka icyo numva na genera umuryango we kirewe nta byinshi mfite byo kuba navuga ngo ndabagenera iki ngiki ariko icyo mbasaba ni ukukomereza mu kirenge nk'icyo yarimo gukomeza umurongo nk'uwo yarimo abasigaye ntibacika intege ahubwo bagakomereza aho yaragereje niba ntunganire ibyo mugenzi wanjye yari yavuze leta ishobora kureba niba wenda ifite uburyo yatunganya iki gishanga abasigaye bakagiramo shares bakareba ibintu yakoze bagaheraho ariko nabo bakagiramo shares. Umusaza nyakwigendera Mbarushimana Ibrahim yaboneye izuba mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mwaka w'1950 atabarutse ku myaka 72 asize abana batandatu. Ubuzima bwe yaranzwe n'ibikorwa by'ubugiraneza burimo kubakira umusigiti abayisira mu murenge wa Muhima, gufasha abana b'imfubyi kwiga imyuga itandukanye harimo n'ubwato bwunganira aberekeza abakora ingendo z'abajya n'abava mu murenge wa Gisozi. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.